rwose mwese mbabumbire hamwe mbasuhurize hamwe ntiriwe mvuga izina ry'umuntu uwo ari we wese kuko nzi ko abakunzi bacu muri benshi kandi ni ukuri ndabasuhuje kandi mbakunda mbifuriza ibyiza byose bituruka ku Uwiteka ariko umugisha nyamukuru mbifurije ni ukwakira ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. François asuhuza abaduteze amatwi hanyuma duhere ko dutangira tudatinze kubera yuko icyo numva kabisa gihata umutima wanjye uyu munsi ndahamya ntashidikanye yuko nawe aricyo kiguhata n'amatsiko abantu b'Imana bafite muri aka kanya ndahamya ntashidikanya yuko ari no mu mugambi w'Imana kuko icyo Imana ishaka nuko hatagira n'umwe urimbuka. Reka usuhuza abaduteze amatwi hanyuma dutangire. Ndasuhuza abantu bose muri rusange abakunzi b'iki kiganiro wabuze Imana ukorera, ngasuhuza n'abera bose duteranira hariya kwa Ndamage, harimo Mama Arsene, harimo Rehema, harimo umuryango wa Aimable, umuryango wa Bernard, harimo François Jari, ndasuhuza n'ab'Irurindo, Pasteur Vedaste ndetse na Silveri nuko n'inshuti zanjye zose ba Theogene, ba Manuel, Rusi n'abandi bose Imana iduhana umugisha muri iki gitondo cy'uyu munsi. Ubwo rero nyuma yo kubasuhuza ndagira ngo mbamenyeshe yuko uyu munsi tugiye kuvuga ku kintu n'ubundi kijyanye n'ubutumwa bwiza. Ikintu kijyanye n'ubutumwa bwiza nicyo tugiye kuganiraho uyu munsi kandi ubutumwa bwiza turabuhera mu mizi. Jyewe ndagerageza guhera muri Luka cyangwa se mu buhanuzi bw'ivuka rya Yesu ariko mpereye mu isezerano rishya cyangwa se mpereye muri ibi bitabo nyine byanditswe mu gice cyitwa isezerano rishya. Aho niho ngiye guhera noneho ubwo nyine turagenda tuganira. François nawe arafatiraho mbese aho mpagarikiye cyangwa se aho ngarukiye niho François nawe ari buhere ariko kandi ubwo nawe aho François ari bugarukirize nawe niho uri buhere kubera yuko mwese mufite umudendezo n'uburenganzira bwo kunganira cyangwa se kugira icyo muvuga mushingiye kw'aya magambo cyangwa se kw'iri jambo ry'Imana tugiye kuganira none. But the Savior came down, and He gave me His favor. Now I'm singing His praise, for He saved me that day. Truly saved me that day. I can tell you now the time. I can show you the place where the Lord saved me. By His wonderful grace. But I cannot tell you how. For I know not the how. And I cannot tell you why. And I know not the why. But He'll tell me all about it. He will tell me all about it in the by and by. Ngaho rero François ndagira ngo umfatire Bibiliya rwose ujye usomera muri ibi byanditswe ngiye kukubwira hanyuma turebe icyo ijambo ry'Imana ryita ubutumwa bwiza. Ese wowe iyo wumvise ubutumwa bwiza wumva iki? Iyo wumvise ubutumwa bwiza wumva iki? Ndebera muri Luka igice cya kabiri. Luka igice cya kabiri noneho uhere nko ku murongo wa 9 cyangwa wa 10. Hera kwa 8. Hera kwa 8 ugeze ku wa 11. Luka 2:8 ugeze ku murongo wa 11. Aravuga ngo muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande. Ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose.
kuko uyu munsi umukiza bavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami. ongera usubiremo kugira ngo ibi byanditswe byonyine byisobanure, ntiriwe mvuga byinshi. Ongera uhasome abantu bose batega amatwi bumve icyo ibyanditswe byera bivuga. Haravuga ngo muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza bavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami. Reka njye nisomere ibyanditswe gusa, wenda turaza kugira komantere inyuma. Ndebera no mu ivanjiri nk'uko yanditswe na Yohana, igice cyaho cya mbere uhere ku murongo wa 4 ugeze wenda ku murongo wa 13. Ivanjiri nk'uko yanditswe na Yohana, igice cya mbere, none uhere ku murongo wa 4 ugeze ku wa 13. Yohana, ivanjiri ya Yohana igice cya mbere umurongo wa 4 kugeza kuri 13. Haravuga ngo muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo, ngo atume bose bizera. Icyakora uwo si we mucyo, ahubwo niwe wahamije ibyawo. Uwo mucyo niwe mucyo nyakuri, kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenye. Yaje mu bye, ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Ongera usome abantu biyumvire, komantere iraza nyuma. Haravuga ngo muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'uwo mucyo, ngo atume bose bizera. Icyakora uwo si we mucyo, ahubwo niwe wahamije iby'uwo. Uwo mucyo niwe mucyo nyakuri, kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenya. Yaje mu bye, ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugore, ahubwo babyawe n'Imana. Abo ngabo ntibabyawe n'umugabo cyangwa umugore, babyawe n'inyama n'amaraso, ahubwo babyawe n'Imana. Noneho njya mu gice cya gatatu uhere ku murongo wenda wa 14 ugeze ku wa 19, wenda ugarukiriza aho ngaho. Yohana ibice 3 umurongo wa 14 kugeza kuri 19. Haravuga ngo kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi hiteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho, kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Uko gucirwaho iteka ni uko umucyo waje mu isi, abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo, babitewe n'uko ibyo bakora ari bibi. Ongera usome nanone abantu bumve neza.
haravuga ngo kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu niko n'umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi y'iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Uku gucirwaho iteka ni uko umucyo waje mu isi abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo babitewe n'uko ibyo bakora ari bibi. Bo noneho twegera imbere gato no muri ubu zakozwe n'intumwa. Byakozwe n'intumwa igice cya 17 uhere ku murongo wa 30 wenda ugeze ku wa 33. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 17 uhere ku murongo wa 30 ugeze ku wa 33. Haravuga ngo nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, ariko none itegeka abantu bose, ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana, kuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri rw'abari mu isi bose. Izarucisha umuntu yatoranije, kandi ibyo yabihamirije abantu bose ubwo yamuzuraga. Bumvise ibyo kuzuka bamwe barabinegura, abandi bati uzabitubwira ubundi. Nuko Pawulo ava muri bo ongera usubiremo. Umurongo wa 30 haravuga ngo nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana, kuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri rw'abari mu isi bose. Izarucisha umuntu yatoranije, kandi ibyo yabihamirije abantu bose ubwo yamuzuraga. Bumvise ibyo kuzuka bamwe barabinegura, abandi bati uzabitubwira ubundi. Ibigerekeranye n'umuzuko, ngira ngo abazi ubutumwa bwiza bazi neza yuko Yesu yapfiriye ibyaha byacu maze akazukira kugira ngo dutsindishirizwe. Aho ni mu Baroma 4:25. Ntabwo twirirwa tuwasoma tudatinda, cyangwa se kuko dufite byinshi byo kuvuga. Apfira ibyaha byacu ariko azukira kugira ngo tudatsindishirizwa. Kuzuka kwe rero, kuzuka kwe niyo ntsinzi yacu. Aho ni naho hari ibanga ry'ubutumwa bwiza, ni mu rupfu no kuzuka kwa Yesu Kristo. Noneho ongera usomere mu Baroma 5 noneho umurongo wa 12 usimbuka ugere ku wa 18 kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Abaroma 5:12 umurongo, Abaroma igice cya 5 umurongo wa 12 n'uwa 18. Umurongo wa 12 haragira ati kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha. Umurongo wa 18 nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka, ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo. Bo noneho ubwo hari abantu bari kunyereza message bambwira ngo ntabwo wegereye mikoro ku buryo ijwi ryawe batari kuryumva neza, ariko ubwo baraje. Bo noneho Abaroma igice cya 5 ongera hasubire umurongo wa 12 n'uwa 12 n'uwa 11 kuri 18. Haravuga ngo kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha. Ku murongo wa 18 nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka, ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo.
aha noneho wenda kugira ngo mbe mpagaritsemo gake nsomera mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 2 n'umurongo wa 2. Mbe mfatiye fere aho ngaho nubwo turi bukomeze. igice cya 2 n'umurongo wa 2 haragira hati uwo ni we mpongano y'ibyaha byacu, nyamara si ibyaha byacu gusa ahubwo n'iby'abari mu isi bose. Ongera usubirire mu uwo murongo. uwo ni we mpongano y'ibyaha byacu, nyamara si ibyaha byacu gusa ahubwo n'iby'abari mu isi bose. Okay. François rero mbaye mfatiye fere aho ngaho, noneho nawe niba hari icyo wongeraho cyangwa se niba hari icyo ubivugaho, ubwo umwanya ndawuguhaye nanjye ndakwakiriraho ugarukiriza. Urakoze rero pasiteri. Ejo nakomeje kubumva nanjye muri kumwe na Gade hano mwenyine. Yego. Ariko numva ibintu biraryoshye. Ariko tubonereho gusuhuza na Gade aho ari muri Afrika. Kabisa. Nizeye ko adukurikiye. Pasiteri yazikubise mu matwi. Ubwo barimo kutwumva. Kuko Gade ntabwo yabashije kuboneka kuko ari kwitegura kugira urindo. Abirurindo mwese. Uyu munsi murasurwa na Gade. Gade arabageraho rwose mu kanya. Mukomere cyane. Nuko rero naje numva radiyo imwe muri izi radiyo zikomeye, hari umuvugabutumwa w'umumama ari gutumira abantu ko barushye, nyamara akaba amaze hafi icyumweru ari imbere y'Imana ku bwabo kugira ngo baruhuke. Rero aha hanze mu by'ukuri hari ubutumwa bwiza, icyitwa ubutumwa bwiza, ariko ntaho gihuriye n'ubutumwa bwiza, kuko bafite uburyo baterura icyanditswe mu gice cyose cyangwa se muri icyo gitabo cyose, noneho bagakuramo akantu kamwe ari nako bagendereye bakakitiranya n'ubutumwa bwiza. Nyamara Pawulo na Petero na Yohana na Yakobo na Yuda, abo bantu bahuje umutima ku bijyanye n'inzandiko zabo zivuga ku butumwa bwiza. Nta kindi rero bavugaga keretse Yesu wabambwe, Yesu wazutse, Yesu urubyaro rwa Dawudi na Aburahamu. Kutumva rero icyo ni nabwo bukene abantu benshi bafite mu buryo bw'umwuka, bituma n'inkubiri y'umuyaga isa n'ishaka kugoreka ubutumwa bwiza itwara benshi. Hano Pawulo mu gice cya mbere cy'urwandiko rw'Abaroma aravuga ngo Pawulo imbata ya Yesu Kristo wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranirijwe ubutumwa bwiza bw'Imana, ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo mu byanditswe byera, buvuga iby'umwana wayo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, kandi werekanwe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka wera, bigahamywa no kuzuka kwe, niwe Yesu Kristo umwami wacu. Kansubiremo nanjye. Pawulo imbata ya Yesu Kristo wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranirijwe ubutumwa bwiza bw'Imana, ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo mu byanditswe byera, buvuga iby'umwana wayo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, kandi werekanwe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka wera, bigahamywa no kuzuka kwe, niwe Yesu Kristo umwami wacu. Reka mbihuze n'amagambo ya Petero, urwandiko rwe rwa mbere igice cya mbere ku murongo wa 10. Petero agira ati, abahanuzi bahanuye iby'ako gakiza barondora n'iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa babishimikiriye, barondora igihe icyo ari cyo n'ibimenyetso byacyo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo, agahamya imibabaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kwiheruka, kandi bahishurirwa yuko batabyerekeye ahubwo ko ari mwe babyerekewe. Ibyo none mumaze kubibwirwa n'ababwirije ubutumwa bwiza babwirijwe n'umwuka wera,
woherejwe ava mu ijuru. Kandi ibyo abamarayika babigira amatsiko bashaka kubirunguruka. Reka ndangirize mu byakozwe n'intumwa igice cya 7 ku murongo wa 51. 7:51 Stefano agira ati yemwe abatagonda ijosi mwe abatakebwe mu mitima no mu matwi iteka murwanya umwuka wera uko basekuruza wanyu bakoraga niko namwe mukora. Ninde mu bahanuzi basekuruza wanyu batarenganije bishe abavuze ibyo kuza kwa wa mukiranutsi bitari byabo, none namwe mwaramugambaniye muramwica, kandi ari mwe mwahawe amategeko n'abamarayika ntimwayitondera. Kansubiremo, yemwe abatagonda ijosi mwe abatakebwe mu mitima no mu matwi iteka murwanya umwuka wera uko basekuruza wanyu bakoraga niko namwe mukora. Ninde mu bahanuzi basekuruza wanyu batarenganije bishe abavuze ibyo kuza kwa wa mukiranutsi bitari byabo, none namwe mwaramugambaniye muramwica, kandi ari mwe mwahawe amategeko n'abamarayika ntimwayitondera. Hano rero ukuri guhari, kandi dusaba cyane abantu badukurikiye kuri radiyo, abantu bitirirwa Yesu, abantu bitirirwa umwuka wera, abantu bitirirwa Yehova se w'umwami wacu Yesu Kristo, ni ukuri turabinginga cyane aho muri. Mwirinde cyane gushyira imipaka y'ibyo tuvuga hagati y'amazina y'amadini musengeramo. Mutaza kumva ngo ntiturabazayoni, ntabwo turaba restoration, ntituraba vivante. Ayo mazina yose y'amadini musengeraho muse n'ayabashyira muyashyire ku ruhande. Noneho mutwumve nka bene so, natwe tubabwire nka bene data. Ikiduhuje rero ni umugambi umwe, tukaba dufite icyiringiro kimwe, tukaba twitirirwa umwuka umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe n'umwami umwe ndetse n'Imana imwe. Icyo rero nicyo gikomeye. Noneho rero tuganire, duhugurane, twigishanye dushingiye ku kuri kw'ijambo ry'Imana. Tubonye pastor yasomye ibyanditswe byinshi bigaragaza ubutumwa bwiza. Nanjye nshingiye kuri ibi byanditswe kugira ngo tubihuze byose. Noneho Pawulo avuze ko ari intumwa ya Yesu Kristo, ni ukuvuga yatumwe kuvuga ibya Yesu, ariko kandi avuze ko yatoranirijwe ubutumwa bwiza bw'Imana. Ubuhe butumwa bwiza bw'Imana? Bw'inzaduka, bw'ibintu bimugwiririye. Aravuze ngo ni ubutumwa bwiza bw'Imana ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo, buvuga iby'iki? Ngo iby'umwana wayo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri. Iryo jambo yavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, mu by'ukuri murabizi muri Samweli wa 2 igice cya 7 ku murongo wa 13 na 4 na 5, aho niho Dawidi ahabwa isezerano ry'urubyaro ngo niwe uzubakira Imana inzu. Urwo rubyaro rero Pawulo avuze aho ni urwo nyine muza gusoma muri Samweli wa 2 ibice 7 guhera ku murongo wa 13. Ubwo Dawidi yagize igitekerezo cyo kubakira Imana inzu, ariko Imana igatuma Natani umuhanuzi kambwira ati genda ubwire Dawidi ko icyo gitekerezo yagize ni cyiza, ndetse uretse we uhereye umunsi nakuraga basekuruza muri Egiputa nta mucamanza, nta mukuru, nta mutambyi nigeze nsabira kubakira izina ryanjye inzu. Ariko ubwo abitekereje ngo icyo gitekerezo cyabaye cyiza ku Mana, ariko Imana iramubwira ati si wewe, ahubwo nusinzira nzafata umwe mu rubyaro rwawe mwimike ku ngoma yawe, kandi ubwami bwe ntibuzavaho, uwo niwe uzubakira izina ryanjye inzu. Noneho rero Pawulo aravuze ngo ubwo butumwa yatoranirijwe ngo ni ubuvuga iby'ubutumwa bwiza bw'Imana bwasezeranijwe kera mu kanwa k'abahanuzi. Ibyo Petero arabyunganiye mu rwandiko rwe rwa mbere igice cya 1 umurongo w'10. Aravuze ngo abahanuzi bose bahanuye ibyako gakiza
agakiza kavuga kuri ndetse kavuga uzavuka mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, ngo barondora umwuka wari muri bo ukarondora imibabaro ya Kristo itari yabo, ariko kandi ngo ukavuga n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka. Stefano mu ipfa rye rero nawe aravuze ngo mwabatagonda ijosi mwe, mwabatakebwe mu mitima no mu matwi, iteka murwanya umwuka wera. Noneho arabashinja rero, aravuga ngo ninde mu bahanuzi ba sekuruza banyu batishe, batarenganyije, ngo bose bishe abavugaga ibyo kuza k'uyu mukiranutsi bitari byabo. Urumva rero ibyo Pawulo avuze, ibyo Stefano avuze, ibyo Petero avuze, bose baragusha ku bahanuzi nibo babanje kuvuga ibyako gakiza kavuga ibyo kuza kwa Yesu Kristo kari we ncungu. Nibyo Yohana avuze mu rwandiko rwa mbere igice cya 2, niwe mpongano y'ibyaha byacu, si ibyacu gusa ahubwo ngo yaje ari impongano y'abari mu isi bose. Ubwo rero iyo tuvuga ubutumwa bwiza ntabwo tuvuga amagambo yose ari muri Bibiliya, ntabwo twinjira mu mavanjiri ngo dufate ngo Yesu ngo aca ngo ku kirema ngo cyari kimaze imyaka 38 ngo arakibwira ngo ikorere uburiri bwawe. Ubwo si ubutumwa bwiza abavandimwe. Ibyo ni ibitangaza Yesu yakoze, ariko ubutumwa bwiza ni ubuvuga urupfu n'umuzuko wa Yesu. Aho rero niho ubugingo bwacu buzingiye. Nicyo Yohana avuze mu ivanjiri igice cya 1 ku murongo wa 4 ngo muri we harimo umucyo, kandi uwo mucyo ngo bwari ubugingo bw'abantu. Voilà. Urumva abantu abantu bose bari mu isi bose ntabwo Yesu yigeze atoranya. Reka ntabwo yatoranyije. Gutoranya kw'Imana kuri muri Yesu. Noneho umwizeye rero abarirwa mu batoranijwe n'Imana nyine. Ntabwo Yesu yaje gupfira agatsiko runaka k'abantu, ahubwo Imana yashatse gutoranya ubwoko bwayo, ariko kandi ibutoranyiriza mu muntu umwe uwo wabashe gukiranuka. Imana rero iravuga ngo umuntu wese umwizera azabarirwa mu batoranijwe n'Imana. Ubu ni wo wari ukenewe rero kugira ngo urubyaro rw'Imana ruboneke, cyangwa se abantu Imana yitoranirije baboneke, ariko bakomotse he? Mu bise no mu maraso no mu rupfu rw'uwo nguwo. François, ugihumeka kugira ngo nanjye se n'ukwakira mo gakeya, ndabizi ufite byinshi byo kuvuga cyane none, ariko kandi turagenda gahoro gahoro kugira ngo abantu babashe kumva neza ubutumwa bwiza. Hari ikintu wari uvuze uvuga uti ntabwo kuba Yesu yarahuye n'ikirema akagihagurutsa bisobanuye ko ubwo ari ubutumwa bwiza, cyangwa kuba yaragenze hejuru y'amazi, kuba yaratubuye imigati, yewe no kuzura Lazaro, ntabwo ibyo ari ubutumwa bwiza cyane. Umugore waruvaga wari mugongo wa mugani wa Bibiliya mu gihe cy'imyaka 12, hari umuntu rwose ushobora gushingira aho ngaho akavuga ngo mwumve ubutumwa bwiza bantu b'Imana, nimukore ku ncundura, mukore ku mwenda wa Yesu. Ngo ubwo ari kuvuga ubutumwa bwiza. Aha turagira ngo ibyo tube tubishyize iruhande, noneho tugaragaza ubutumwa bwiza nyirizina. Ntabwo turi ahangaha kuvuga amagambo gusa yanditswe muri Bibiliya, ahubwo turashaka gukora ku mutima w'ibyanditswe. Turashaka kuvuga icyo Imana yagambiriye kuva kera kose, nubwo yaremye ibintu byose mbere, umuntu ikaza kumurema nyuma, nyamara muri uyu muntu niho hari umugambi w'Imana. Ibi bindi byose byari integuro ituma uyu muntu abasha kubaho neza, ariko umugambi w'ibyaremwe byose yari umuntu. Kandi uwo muntu Imana yamumenye, ariko ubundi ninde muntu wayoberwa umushinga we ari we wawikoreye? Wowe ushobora gukora umushinga wawe, yewe ukamvanga kubera ko atari igihe wawukoze, ariko none Imana niyo yakoze umushinga, irema umuntu imuzi neza ko ari umunyantege nke, igihe kizagera akagwa, ariko nubwo azagwa Imana kugira ngo imukuremo umuntu utunganye rwose, Imana ibasha kunezezwa no kubana nawe,
Imana iravuga iti icyo bizansaba cyose nzagitanga kugira ngo uriya muntu atungane, abashe kunyumva, anyizere, yiringire imirimo yanjye, agendere mu nzira zanjye. Mbese Imana ikora umushinga wayo irawurangiza, kandi ibi byose yabonye ko nta handi izabikorera uretse muri Yesu Kristo. Nk'uko Imana yaremeye uyu muntu w'inyama n'amaraso ikamuremera ingobyi ya Edeni kugira ngo arye ku giti cyose kimera muri iyo ngobyi, uyu muntu akaba mu ngobyi ya Edeni ari umuntu utagize icyo abuze, ariko kandi mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'ubugingo buhoraho, muri wa mugambi w'Imana wo kuzibanira n'umuntu iteka. Imana igateganya umuntu mushya muri Kristo Yesu. Uwo muntu kugira ngo aboneke zagombaga kunyura n'ubundi muri iyo Mana, kwari ukugira ngo Imana ubwayo abe ariyo iziremera undi muntu mushya, umuntu ubasha guhesha Imana icyubahiro, cyangwa se umuntu Imana ibasha kunezererwa. Ko Bibiliya tubwira ngo nta kwizera nta kunezeza Imana. Mbese utizeye ntushobora kunezeza Imana. Kandi kugira ngo wizere nanone, burya hari ikibanziriza kwizera. Ntabwo wapfa kwizera utabanje kwihana, kuko ugifitemo akantu k'akanyabugabo, ugifitemo ibyo wibwira, ntabwo ushobora kwizera. Umuntu wizera, ndagira ngo mubyumve neza, nubwo atari ryo somo nyamukuru rya none rishingiye ku kwizera gusa, ariko ndagira ngo nkubwire ngo uku kwizera ni ingaruka zo kwihana nyako. Kwizera ni ingaruka zo kwihana nyako. Iki kintu nutacyumva neza uraza kukimbaza, ariko ndagira ngo nkubwire ngo umuntu wihannye akizera Yesu Kristo, uwo niwe ubasha kunezeza Imana, noneho Imana ikabana nawe, Imana ikaba muri we, ikagendera muri we. Noneho sasa turebye umugambi w'Imana mu kurema umuntu, ariko noneho turagira ngo tutaruke, kuko ntabwo twabona uko tuvuga ubutumwa bwiza bwose, ariko dutarukire ku rupfu, gupfa no kuzuka kwa Yesu Kristo, ari ryo shingiro ry'agakiza kacu, atari twebwe gusa ahubwo n'abizera bose, cyangwa se n'abari mu isi bose. Kuko urupfu rwa Yesu Kristo ntabwo rwari urupfu rw'ibyaha by'abantu bamwe. Icyo ngicyo rwose sinzi ko hari umuntu watinyuka no kukivuga ngo yapfiriye bamwe. Yapfiriye bose. Naho twajya mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abikorinto igice cya 5 n'umurongo wa 15, haba ngo yapfiriye bose kugira ngo abariho bose be kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo bapfiriye akanabazukira. Yesu Kristo yapfiriye bose. Aho niho hari ishingiro ry'ubutumwa bwiza, urupfu rwa Yesu Kristo. Uwo rero ntabwo yari gupfa atavutse, niyo mpamvu twahereye ku kuvuka kwe. Ntabwo Yesu Kristo yari gupfa atavutse. Noneho twumvise inkuru nziza, twumva ubutumwa bwiza buri kubwirwa abantu b'abungeri bari bibereye, bari ku gikumba. Twasomye mu Ivanjiri uko yanditswe na Yohana igice cya 1 ku murongo wa 8. Ni muri Luka. Luka 2:8. Ngo muri icyo gihugu hariho abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana, ubwiza bw'umwami burabagirana, bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Ndongera asubire mu murongo wa 10. Marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba
Kristo umwami. Uyu Yesu aje ari umucyo w'isi nk'uko Yohana yabivuze mu gice cya mbere umurongo wa 4. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Ubu ngubu kubera ko hatariho bose, wenda ahangaha umuntu ashobora kuvuga ngo w'abantu, ariko se niki kikubwira ko ari bose? Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Umucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Ngo hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana, uwo yazanywe no guhamya iby'uwo mucyo, ngo atume bose bizera. Fara ahangaha kwanza, guhamya kugira ngo abantu bizere. None se uku kwizera, Mana yanjye wifara, ubu rero jyewe ndibuze kugira ikibazo kabisa. Sasa ejo twaje tuvuye i Nyanza muri ubwo bukwe twatashye. Noneho nari nicaranye n'umusore w'umugide. Aba basore bo mu Badivantiste baba bambaye imyenda isa na sikeni nyine zabo, twatugofera. Noneho tuza tuganira, ndabaza ntese nturi iki? Ngo ndi umugide. Umugide amaze iki mu rusengero rwanyu, mu itorero ryanyu? Arabinsobanurira. Noneho ndabaza nti none twiganire rero ku Mana, nanjye nkunda Imana. Ubu wambwira ishingiro ry'imyizerere y'Abadivantiste? Urayizi? Ese umugide n'umudivantiste? Ni babandi baba bambaye imyenda y'icyatsi. Y'icyatsi nibyo. Aravuga ati ndayizi cyane. Ati imyizerere yacu rero, ati ubundi ni Isabato. Akubwiza ukuri kabisa. Aravuga ati ishingiro ry'imyizerere yacu ni Isabato. Ndabaza nti none ubu nkubwiye ko nkijijwe, ariko nkaba ndaterana ku Isabato, ushobora kunyakira nka mwene so? Aravuga ati ku giti cyanjye, ati reka nawe kuvuga muri rusange, ati ku giti cyanjye nakwakira nka mwene data. Ati kuko ati ubundi Isabato y'ukuri Imana ishobora kubizi, ati ni umutima w'umuntu. Ati naho iyo umunsi, ati yewe sinanayirwanya, ati ariko kandi sinayubakaho. Ati kuko n'abayitirirwa mbona batayishobora. Numva azanye akantu. Nabaza nti none se wewe ubundi utekereza ko ari iki kizaguhesha ijuru? Ati ni ukwizera Yesu. Ntiwaramwizeye? Ati umaze imyaka nk'ingahe umwizeye? Ati imyaka igera muri 7. Nti none ubu ko turi muri iyi modoka, urumva ufite garanti 100% ku buryo Yesu aje cyangwa imodoka ikatwubika hano twahera ko tuzamuka? Aravuga ati nkubwije ukuri, ati cyo cyo sinagihamya. Ati kuko ndacyari mu isi. Noneho urumva avuze ko yizera Yesu, kandi azi ko ari uhesha umwizera wese ubugingo. Ariko bigiye kujya muri pratique, arifashe. Nambwiza ukuri ati kabisa naba mbeshye. Ese kubera iki? Ati nuko nyine tukiri mu isi, ati turwana n'icyaha n'ibiki. None Yesu yaje gupfira iki? Ngo ibyaha byacu. Intego yo kudupfira no kugira ngo bigende bite, ngo dukizwe. None se wemera ko yapfuye? Ati yarapfuye. Yapfiriye bya byaha? Ati none se urwo rubanza rundi rukuriho n'urwiki? Noneho musomera ibyanditswe bibiri hariya muri Yesaya 53. Umugabo wari utwicaye imbere arahindukira, yari ari kutwumva yicecekeye. Arahindukira aravuga ati mugabo, tuzi ikibazo gihari aho ngaho? Ndamubwira nti ni iki? Ati ikibazo gihari, ati umuntu niwe wabaye ikibazo ku Mana. Ati kuko kugira ngo umuntu ashyikire ibya Yesu anabyizere nk'uko Imana ibyemera yo yamutanze, ati niho ikibazo kiri. Numva avuze ikintu kweli.
ubivuze rero ku kwizera urumva Yohani yahamije iby'uwo mucyo kugira ngo abantu bose bizere nibizera bakizwe natwe ubu turi guhamya ngo nibura uwatwumva byizere ariko umuntu umutima w'umuntu ya jambo Yeremiya yavuze 17:9 ni ukuri byabaye igitangaza kugira ngo umutima w'umuntu wizere gukira iyo ndwara yitwa icyaha biragoye ariko ntibibuza ko ijambo ry'Imana atari ukuri. noneho ubwo tubonye ko ku murongo wa 7 w'ivanjiri uko yanditswe na Yohana mu gice cyaho cya mbere ngo yazanywe no guhamya iby'uwo mucyo ngo iby'umucyo ngo atuma abantu bose bizera uku kwizera tubonye ko hano atari ukwa bamwe ni ukwa bose. noneho wagera ku murongo wa 9 akavuga ngo uwo mucyo niwe mucyo nyakuri kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese yaje mu isi. uwo mucyo waje mu isi kugira ngo umurikire buri muntu wese. nanone hambonye ko atari bamwe aha ni bose ntabwo umuntu uvuga ngo ni bamwe yewe mbona afite ikibazo mu by'ukuri afite ikibazo kuko ntabwo arashyikira umutima w'Imana ashobora kuba ari umwana w'Imana ariko akaba atarakura ngo agere mu rwego rwo kumva umutima w'Imana kuko ibyanditswe nabyo bizica abantu reka none se Pawulo yabivugiye ubusa vuga ko inyuguti yicisha gupfa gusoma gutya. ubu twebwe duhereye ruhande ntiduhereye ruhande ku butumwa bwiza cyane. hari undi ushobora kuza we rero akaguhera mu Baroma 9 agatangirira aho ngaho none ukibaza Abaroma 9 niho hari ubutumwa bwiza, aho niho hari ishingiro ry'ubutumwa bwiza mu Baroma 9. none se hamubaza nti none haba kuki we avuga ko mu gihe cyabo izakora umurimo batazumva n'ubwo umuntu yawubasobanurira ubwo Imana iri gukina n'abantu kandi zikati ari idashaka ko babyumva. si ngibyo Imana iri gutangaza ko ari umurimo uzakorwa ariko kuko izi umuntu iravuze ngo ntimuzawemera kabone n'ubwo umuntu yawusobanura ate. aho ni muri Habakuki 1:5 Habakuki 1:5 abantu muduteze amatwi muzumve neza bahasome bahahuze na Pawulo mu byakozwe n'intumwa 13 umurongo wa 40 na 41 avuze ubutumwa ashoje aravuga ati mwirinde rero ndabizi ko ibi mvuze mugiye kubitesha agaciro ariko inama nuko mwakwirinda ibyavuzwe n'abahanuzi bitabasohoraho. none kuki atangiye kuvuga ngo ibyavuzwe n'abahanuzi bitabasohoraho? so kugira ngo agaragaze ko icyo Imana yavugiye mu bahanuzi ari ukuri. ntabwo Imana ariko hari uwatubwiye ngo iribeshye Imana nawe burya ndamwibutse yibeshye ite ivuga iherezo mu itangiriro ngo yaricujije ngo ntubona se kandi nizo nyine twavugaga ukuntu inyuguti yicisha si ibyanditswe n'uvuga atyo vrema abafite ishingiro mu byanditswe kandi utekereza ukuntu yifashe ahantu hamwe aravuze ati ariko ntubitware utyo ati ni ahantu hamwe gusa hariya mu itangiriro 6 ati niho bigaragara ko yibeshye ati ahandi hose isa n'iri mukuru ngaho ati nuko mwirinde kugira ngo ibyavuzwe n'abahanuzi bitabasohoraho ngo dore mwabanyagasuzuguro mwe mutangare murimbuke kuko nkora umurimo mu gihe cyanyu uwo mutazemera naho umuntu yawubasobanurira. none ubwo kurimbuka kuzanywe n'iki? mutangare murimbuke kuko nkora umurimo mu gihe cyanyu uwo mutazemera. urumva rero Yohana azanywe no guhamya iby'uwo mucyo ngo abantu bizere. Pawulo aravuze ati ibyo rero Yohana yahamije nibyo tuvuze nyamara
habakuki yabibonye bitari bya bibi. Kurimbuka kwanyu rero kurava ku kutemera k'umurimo w'Imana iby'Imana yakoze. None birava ku gutoranya no kudatoramo. Ubwo Imana yabivuze mu myaka magana angahe ko abantu batazemera uwo murimo ari iy'ibikora. Ariko buriya iyo tuvuge gutoranya kw'Imana bwaba ari bwo butumwa bwiza cyangwa oya ubutumwa bwiza ni impongano y'ibyaha by'abari mu isi. Ubwo ni we Yesu. Ubwo ni bwo butumwa bose hatavuyemo n'umwe. Ntabwo ubutumwa bwiza ari ugutoranya. Oya dore Pawulo niwe ntumwa hano. Nkubwije ukuri ko atigeze atandukana n'abantu babiri. Akavuga ati nk'uko igicumuro cy'umwe cyatumye inyoko muntu yose yitwa abanyabyaha, ni nako gukiranuka kwakozwe n'umwe gutuma uwizera wese ahabwa ubugingo n'uwo. Nk'uko bose bokojwe gupfa na Adamu, ni nako bose bazahindurwa bazima bagahabwa ubugingo na Kristo. Bose ibumbiye abantu bose umugome muri Adamu, ariko kandi igiye kubitira abakiranutsi bose muri Kristo. Ubwo Pawulo kweri muri Adamu bose bitwa abagome, ariko muri Kristo naho bose bitwa abakiranutsi. Bose uri muri we wese yitwa umukiranutsi. Wenda aho ngaho ku gukiranuka hari umuntu wadufatira aho ngaho avuga ngo ntiwumva ngo abantu bose ngo bari muri Kristo, nk'uko bavuga nyine ngo byararangiye, cyangwa se ziriya nyigisho zindi mukunze kumva nyine zivuga ngo Yesu yapfiriye bose, yishyuye umwenda w'ibyaha by'abari mu isi bose, kandi ibyo bintu bisa n'ukuri. Bivuga rero none wajya kumva ahantu biza gutandukanira, nuko nanone bivuga ngo abantu bose bafite ubugingo buhoraho, kuko bose Yesu yarabapfiriye, bose yabishyuriye umwenda w'icyaha. None icyo gihe ikintu kiba kivuyemo ni ukwizera. Ya kondisiyo yo kwizera ubwo ngubwo ibivuyeho. Ariko noneho agakiza, urabona wasomye muri Petero, iki cyanditswe ndagikunda cyane, urwandiko rwa mbere rwa Petero, uhereye ku murongo wa 8, igice cya mbere ubwo uhereye ku murongo wa 8, hansomere ahantu wongera ugarukirize kwa 12. Uhereye ku murongo wa 8 haravuga ngo uwo mumukunda mutaramubona, kandi nubwo none mutamureba muramwizera. Nicyo gituma mwishima ibyishimo byiza bitavugwa, kuko muhabwa agakiza k'ubugingo bwanyu, ariko ngororano yo kwizera kwanyu. Ahantu ndagira ngo abantu bahaca akarongo. Yego, agakiza ni ingororano yo kwizera cyane. Agakiza ni ingororano yo kwizera rwose. Abahanuzi bahanuye iby'ako gakiza barondora n'iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa babishimikiriye. Barondora igihe icyo ari cyo n'ibimenyetso byacyo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo, agahamya imibabaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka, kandi bahishurirwa yuko batabyiyerekewe, ahubwo ko ari mwe babyerekewe. Ibyo none mumaze kubibwirwa n'ababwirije ubutumwa bwiza, babwirijwe n'umwuka wera woherejwe uva mu ijuru, kandi ibyo abamarayika bigiriye amatsiko bashaka kubirunguruka. Noneho jewe ndashingira kuri uyu murongo wa 9 gusa, ngo kuko muhabwa agakiza k'ubugingo bwanyu, ariko ngororano yo kwizera kwanyu. Yego. François, ndagira ngo umbwire kwizera ahantu guturuka, kwizera kuva hehe? Kwizera reka duse n'ababicukumbura neza. Mu muntu harimo ubushobozi bwo kumva Imana. Harimo ubushobozi bwo kumva Imana. Iyo sinyare umuntu Imana yiremanye umuntu.
yaba atarakizwa yaba umwuka aravuga umutima w'umuntu ukumva kabone n'ubwo utabyitaho ariko urumva amatwi y'umutima arumva neza. hari wakubwira rero ngo umupfu abasha kumva uko gupfa ni ugupfa kukise gupfa gute. hari abantu bashaka kuvanga ibintu. gupfa Bibiliya ivuga ni ugutandukanywa, kujya kure y'Imana. noneho umuntu rero kujya kure y'Imana ntiyashoboraga kumenya inzira imugarura ku Mana, ariko Imana yo yaremye umuntu izi ko yamuremanye uburyo bwo kumva kuvuga kwayo. naho Imana yavugira kure umuntu ari kure arayumva. noneho yakwemeranya n'ibyo ivuze, Imana ikamubwira ikamwereka inzira, umuntu rero akabona ahaye agaruka ku Mana. ariko wamaze kwemera ko icyo Imana ikubwiye ari ukuri. ibyo rero Yobu we yagerageje kubivuga hariya mu gice cya 33 ku murongo wa 13. aravuga ngo ivuga rimwe ikavuga kabiri, yashaka ikavuga gatatu, kabone n'ubwo umuntu atabyitaho. utabyitaho rero ni uburenganzira bw'umuntu, ariko ntibivuga ko Imana itabwiye umuntu. iryo jwi rero kuvuga Yesu avuga ngo umwuka azaza atsinda ab'isi. none se ubwo ku rubanza urumva umuntu atazatsindirwa imbere y'Imana kuko ari umuhamya nk'uko nawe yumvise Imana imubwira se? si ngibyo. ntabwo Yesu yacaga imigani hari, ntabwo ari blague, ntabwo ari gutebya. avuze ukuri, aravuga ngo uwo mwuka azaza azatsinda ab'isi kandi abishinja icyaha kimwe cyo kutizera. ibyo rero ubu ntituri kuvuga se? si ngibyo. ubu se umuntu wicuye, hari abantu bikundira indirimbo za nijoro, noneho akaba atasinzira atumva imiziki, akabakubiseho kuri Hot FM 103.6. noneho rero akagendera muri uwo mwuka w'umuziki, ugatangira agisinziriye, akabyumva bakagira ngo ari kurota. yakwicura yakumva ari twe turiho, agahita ahindura kuri flash kugira ngo yumvire imiziki. ariko se ibyo bintu byamaze kwinjiramo ugira ngo si Imana ivuze? si ngizo. ese yabyikura mwate kwanza gute se? yabyumvise byinjiye nubwo ucecetse, ariko wumvise ko Yesu yapfuye. hari umugani nibutse umugani umwe, agasurira urakazi? ndakazi. agasurira ngo kicariye ibuye. uwo ni umugani w'abantu nyine bisa, ariko uri mu ubwenge kandi ufite icyo uganishaho. agasurira kicarira ibuye maze kararisurira. karisuriye ni umugani wo mu mashi, bawuduciriye nyine iyo twabaga muri Kongo. noneho agasurira agategereza ko ibuye ryinuka. urabona iyo umuntu asuze umuri iruhande akumva umunuko, hari ukuntu yinuka. noneho agasurira agategereza ko ibuye ryinuka, wapi kumva kimya, ibuye riracecetse. agasurira karongera kongeye ibuye kimya. agasurira kagezeho karavuga kati rero nubwo ucecetse ariko wumvise. ahubwo kabira kumva ohurikire cyo yumvire. niko mu mashi bavuga, ohurikire cyo yumvire. nubwo ucecetse ariko urumvise. none nawe umuntu yari yikiriyemo imiziki n'icyo agize atya yumva duteyemo, abyumvira nko mu nzozi, akangutse neza. niba abandi babyararangiye akuyeho ashyize hariya. ariko umwuka wari muri rya jambo akomeje gukomanga umutima, ariko wumvise ka kantu bavuze, ati ntiwakumvise. wabigenza ute kugira ngo iryo jwi rikuvemo? ntabwo bishoboka, uretse kwinangira gusa, ariko kumvaho uba wumvise. naho waceceka ariko wumvise. kandi pasiteri nkubwije ukuri, birenze uko ubu turi kumva na twebwe turi muri studio cyane kabisa. ikintu umwuka yacengeje mu mutima kirenze uko umuntu yabwirwa n'undi ngo Yesu yarapfuye. kuko usa nkaho uri kurwana n'umuntu, ugashaka impamvu iyo ari yo yose ituma iryo jwi riceceka.
kugira ngo ukunde wigirire amahoro muri wa mutima wa kamere, wumve nta rubanza rukuriho, nta kibazo ufitanye n'Imana, ukajya ushakira ubwiza bw'Imana muri kamere, nyamara Imana mu ijwi rikakubwira riti ibyo urimo ntabwo ariyo nzira, banza wizere nibwo uri bwumve ubwiza bwanjye. Ariko umuntu ntitwabibayemo se twese, rega twari nkabo mugani wa twari nkabo nyine, wumva nawe twari nkabo. Noneho kuri uyu murongo wa 9 nyine twumvise ko ngo ubu ni Petero uri kuvuga ahangaha, yego, abwira abantu bizeye, yabwiraga abakijijwe, yabwiraga abana b'Imana ati kuko muhabwa agakiza k'ubugingo bwanyu, ariko ngororano yo kwizera kwanyu. Yego, agakiza ni ingororano yo kwizera. Ariko nabazaga nti none uku kwizera kuva he? Pawulo yavuze ko kuva mu kumva. Ubundi kwizera, umuntu wese, none se abizera inyigisho z'ubwiru kirimbuzi bari bazizi se? Reka da, uyu munsi se ntatinyuka gutelefona cyane akavuga ngo twamenye ko umuntu avuka n'Imana. Abikuye he? Mu kumva se? Yego, yarizeye rero. Ariko icyo yizeye kizagaragara ku munsi wo kuza k'umwami. Yego, none no kwizera Imana kuva mu kumva. Byava rero mu nzozi, byava mu iyerekwa, byava mu ijambo ry'Imana uko turi kuvuga uko, bikarema kwemera cyangwa se kutemera. Aho niho Imana idashobora kwivanga no guhitamo k'umuntu. aho ntiyivanga, guhitamo ntabwo bishoboka. none se ko bavuga ko kwizera ari Imana iguha umuntu, ubwo kwizera umuntu yavuga ko kuva ku kumva cyangwa kwizera kuva ku Mana? Oya, ntabwo iguha, ubundi ni nayo igutanga nyine. Yego, icyo kintu twavuze Imana yashyize mu muntu, ku buryo umutima w'umuntu ufite ubushobozi bwo kumva Imana, icyo nicyo yahaye abantu bose. Noneho rero guhitamo ni uko umuntu ku burenganzira bwe, umuntu niwe uhitamo, nk'uko uyu munsi ntabwo papa yantegeka gushaka ngo nishaka uriya mukobwa. Nta muvandimwe n'umwe ufite uburenganzira. Ashobora kumpana kutajya mu kabari, ashobora kuntukira kwitwara nabi, ariko kubikora ni uburenganzira bwanjye. Nshobora kumva iyo nama nkayigendera ikangiraho ingaruka nziza. Nshobora no kuyanga nkagendera mu byo nshaka, bikarangira bingira ingaruka mbi. Noneho rero ubwo bushobozi buri mu muntu wese. Aho niho hari ikibazo. Icyo nicyo rero ntuze Mose we avuga ngo yabishyize mu mutima no ku kanwa, kugira ngo umuntu we abyizere. Ntabwo kumva Imana ntabwo biri kure. Oya, ntabwo ari ikintu usengera ngo Imana ikiguhe. Oya, ni ukuri kw'Imana. None se umuntu abaho atarumva n'ubutumwa bwiza, ataranimenya ko ari umunyabyaha biheshejwe no guhishurirwa ijambo ry'Imana, ariko agahorana intugunda yo kumva afite impungenge z'iherezo rye. Ibyo biva he? Si ngibyo ntibiva muri icyo kintu, kutagira impungenge z'iherezo rye kandi atarumva ijambo. Dore ubwiru kirimbuzi. Uyu mutipe wa Madrid bamwita nde ngo uvura ibyo mu mutwe na umuco gakondo, ahubwo umuco nyarwanda ibimera niba ari umuco gakondo. Nkunda kwibagirwa izina rye. Rutanga rw'amaboko. Uzi ko Imana avuga Imana y'u Rwanda, Imana y'u Rwanda cyane ukayumva, ariko kuki birangira hajemo gukora neza? Ako kantu ko gukora neza ni ukwishakira iherezo ryiza. Burya ni ukuri kw'Imana, nubwo ashobora kubikwepa cyangwa se ntanabishyikire, ariko burya impamvu ni ukugira ngo iherezo rye rizabe ryiza ku Mana. Urumva? Icyo kintu rero gitera umuntu gushaka ukuntu yazagira iherezo ryiza. Burya hari ijwi riba rimubwira ngo nturi mwiza. Noneho kugira ngo ashake impamvu atari mwiza n'icyatuma aba mwiza, we agahita yicira inzira sasa. Agashaka gukora neza kugira ngo akunde abe mwiza ku Mana. Nyamara Imana
yohereje umwana wayo kugira ngo umwizera abe mwiza kuri yo. Ubutumwa rero kumva nibyo bibyara kwizera. aha kumva nibyo byara kwizera. Ariko kandi nkunda Pawulo kubera yuko we ntabwo yagarukiye ku kumva gusa, kuko yarongera aravuga ati uko kumva rero nako guheshwa n'ijambo rya Kristo. Kumva guheshwa n'ijambo rya Kristo. Nkaba nabigereranya n'ibintu bivanze. Ejo wumvise ntanga urugero rwa capati cyangwa se umugati cyangwa se irindazi rivanze ifarini, isukari, levire cyangwa se uriya muti nyine utubura n'ibiki byose n'amavuta, ibintu byose byivanga kugira ngo havemo irindazi cyangwa umugati cyangwa keke. None iri jambo rya Kristo ntabwo ryaba rivanze no kwizera ku buryo ryakiriye rihera ko rimubyarira kwizera cyangwa se otomatikima rirema kwizera muri we ijambo rya Kristo? Ijambo rya Kristo reka tubanze tuvuge gutya nk'uko wari ubivuze. Kwizera kuzanwa no kumva, kumva kukazanwa n'ijambo, kugaheshwa n'ijambo rya Kristo. Ntekereza ko Pawulo yari azi ko mu Bayuda harimo ukundi kwizera. Noneho we ari guhamya kwizera guhesha umuntu ubugingo. Aravuze ati ikikuzana rero ni ijambo rya Kristo. Mushobora kwizera ibya Mose kuko byavuzwe, ariko ibyo by'amategeko n'ibitambo ntabwo bibahesha ubugingo. Niyo mpamvu bariya mu Befeso 4 avuga ko kwizera ari kumwe, ntabwo ari kwinshi. Ntabwo imirimo myiza izaduhesha ubugingo buhoraho, ntabwo kumenya ko Satani atariho n'icyaha kitabayeho, ko Imana yaremanye umuntu Imana bizaduhesha ubugingo. Ibyo bizarema ikindi kintu muri wowe, ariko kwizera kubyara ubugingo kuzanwa n'ijambo rya Kristo. Ijambo rya Kristo. Yego. Ntabwo ari Imana igufite ahantu, ntabwo ari Imana ifite kwizera ahantu ifata igatereka mu muntu. Oya. Byose bya ubwo noneho ubwo bugingo twaba tubuhaweho ibihembo gute? Icyo gihe nivuga butumwa nta nubwo ryagira, nta nicyo byaba ari icyo kintu. Ariko se Pawulo we yaba yarakubitiwe aziriki uko gukubitwa no gutotezwa no gupfa nabi byaba bisobanuye iki kweli? Unyibukije Pawulo, niba Imana yaratoranije ikabiza abayo, ikabijugunyira umuntu kwizera, kugira ngo wumvise babana hari uwabaje ati none ujya kwizera byagenze gute? Ati reka dati njye nari nicariye mu rugo gusa, ati shiduka nizeye. None yumvise ko Gadi azanye ko kwizera kuzanwa no kumva, aba asimbutse ko mu madini ngo yajyagayo nyine ngakumva baravuga Yesu ngo n'ibiki ngo ariko ngo ntabyo. Ariko uruhande rwe ni nko kuvuga ko kwizera yakuvukanye ahubwo nuko yabikwepye. Ariko kwizera kuzanwa no kumva ijambo rya Kristo. Ijambo rya Kristo rero ritubwira ko ari we mpongano y'ibyaha byacu. Uko umuntu yakwigira kose ntibishobora kumuhesha gukiranuka imbere y'Imana, keretse uwizeye utsindishiriza abanyabyaha. Reka muhasome hano iki cyanditswe kiri mu Baroma 4 umurongo wa 4. Nyamara ukora ibihembo bye ntibimuhwanira no guherwa ubuntu, ahubwo abyita ubwishyu. Ariko rero udakora ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Urumva? Udakora ahubwo ni ukuvuga udashaka indi nzira iyo ari yo yose yatuma akiranuka ku Mana, akizera uyu utsindishiriza abanyabyaha, ngo uko kwizera kwe gutuma kumuhwanirizwa no gukiranuka ku Mana, bihwanye no gukiranuka ku Mana. None si wabirose? Ibi ngibi tuvuze ninde wabiremawe? Si ukubyumvira mu butumwa bwiza ukabyizera. Uko kwizera rero ni rya jwi ry'umutima. Reba nk'umwisilamu nawe kugira ngo yumve ko hari umuntu wapfiriye abantu bose,
kandi we yarigishijwe ko Imana ishaka ko abantu bakora imirimo myiza. Hari uko kwizera afite kwa mbere, hari izo nzira zirenga ibihumbi ziri muri kamere ye, ariko kandi hinjiyemo ukundi kuri. Uko kuri rero guhora kugongana n'uko kwizera kwe kw'imirimo. Yego, ashobora kuvuga rero atari ko se papa ko ari shehe cyangwa se ari haji, ubu imyaka yose ni ikigoryi ku buryo atazi ikiba ariko kuri ibi bintu ni iby'abarokore. Ntiyumva ko abanje gushyira ibintu ku munzani. Yego, ariko kuri kwinjiye, kandi kwinjiye kuramucumise, akiranye nabyo, ariko ashingiye ku izina rya se ko ari shehe ari haji, avuze ati papa yarize ntabwo yayoba. Ibi bintu ni iby'abarokore, ni ubwesikoro. Agakomeza inzira yiwe ya Muhammad, ariko umwuka arahari uzamushinja kuri uyu munsi. Ririya jambo rero Yesu yavuze ko umwuka wera azatsinda ab'isi ni ukuri ku munsi w'urubanza. Umwuka niwo mugabo wo gushinja abantu bose mu isi ko bivukije ubuzima bw'iteka babitewe no kutemera umurimo Imana yakoreye ku musaraba. nibo bazabyivutsa, kandi umwuka wera akaba umugabo wo kubahamiriza ibyo ko ari ukuri. Kwizera rero ntabwo ari ikintu cyahawe abantu bamwe, ni ikintu umuntu afitiye uburenganzira bwo kwakira cyangwa se kutakira. Noneho hari ikintu Pawulo yavuze mu Bafilipi 2 umurongo wa 17 n'uwa 18. Hansomere numve. Ikintu cyo kwizera Pawulo yari akizi neza, yarazi ko nta yindi nzira yo gukira k'umuntu uretse kwizera. Umurongo wa 17 n'uwa 18. haravuga ngo ariko nubwo amaraso yanjye yaba yo kumishwa ku gitambo cyo kwizera kwanyu ngo abiture, ibyo nabyishimira kanezeranwa namwe mwese, aba ariko namwe mwishimana nanjye. ngo ariko nubwo amaraso yanjye yaba yo kumishwa ku gitambo cyo kwizera kwanyu. Ahangaha icyo abifuriza ni agakiza, kuko azi ko kadashobora kubonekera mu yindi nzira iyo ari yo yose uretse kukwizera. kandi kukwizera nako kuzanwa no kumva, kandi kumva kugaheshwa n'ijambo rya Kristo. None aravuga ati rero niba bibaye ngombwa ko n'amaraso yanjye amishwa ku gicaniro cyo kwizera kwanyu, amaraso yanjye akavangwa n'ibitambo byo kwizera kwanyu kugira ngo mubone agakiza, njye nakwemera gutakaza ubugingo bwanjye kandi nezerewe ku bwanyu. Ari nacyo cyatumaga anihira mu mutima, cyangwa se avuga mu Baroma 10 avuga ati icyo nsabira bene wacu, avuga abayuda nyine bo mu buryo bw'umubiri, bati ni ukugira ngo bakizwe, kuko ubwo batamenye gukiranuka kw'Imana uko ariko bihangiye gukiranuka kwabo. Bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Ariko ahantu wahansomeye Abaroma igice cya 10 haravuga ngo bene data, ibyo umutima wanjye wifuza nibyo nsabira Abisirayeli ku Mana, ni ukugira ngo bakizwe. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. noneho ukibaza utese Pawulo ni ikigoryi. Pawulo yari yarasaze mugani w'Abisilamu hejuru mu gice cya 9 Imana imuhishuriye ko yatoranyije idafite ikishingiraho, none atangiye gushinja bene wabo ko basuzuguye. Ntiwumva ko atangiye guhamya ibyo Habakuki yavuze, agahamya ibyo Yesaya yavuze mu gice cya 43 umurongo wa 18, ati bya kera ntimubyibuke, n'ibyatambutse nuko ko ngiye gukora ikintu gishya ntimuzakemera. Hari ikintu gishya nenda gukora, muzakemera icyo ngicyo? Ubwo Imana irebera mu ihereye mu itangiriro yari yarangije kubona yuko
ikizakora hari abatazacyemera cyane. none se tuvuge ko iyo mana ariyo yabateye kutacyemera abandi batera kucyemera ntabwo bishoboka. iyi mana kweri yaba ari ntabwo Allah, bishoboka. Aka gahinda ka Pawulo bazatubwire ko ari kamere ye. Niba ari kamere ye ari amarangamutima nk'umuntu yego atari umwuka uri kunihira muri Pawulo, yego bazabitubwire none se kuki yageze kuri iki gice cya 11 akavuga ngo gukurwaho kwabo ni ukutizera kwabo. aha kutizera kwabo none se barakwiha niba ari Imana ikubaha kuki atavuze ngo ni ukutizera kuko Imana yakubimye? Ahubwo Pawulo arasa n'ubashinja ubundi baragufite ubutumwa barabwumvise ukuri kwarahishuwe none igitumye bahwanyurwa kuri icyo giti ni ukutizera kwabo. Namwe abanyamahanga ikibabateyeho ntabwo ari uko Imana ibafashe ku gakanu ikabacomekaho, ni ukwizera kwanyu gute kandi kwizera kuva ku Mana niba ari uko Imana ibigena uko kwaba ari ukwivuguruza. Ahubwo bazavuge ko Bibiliya yose rero yivuguruza nayo. Sinzi ukuntu rero bashobora kwicara ku ijambo rimwe rivuga ngo Imana ngo iratoranya uko ishaka ngo ikora ibyo ishaka ngo itoranya ngo bibi. None se bitabaye nyine niba Imana yaratoranyije ishingiye ku mutima wa Yakobo ikanga Esawu kubwo gukerensa iby'Imana, ubwo ikosa ry'Imana ni irihe? Ikosa ry'Imana rero ngo ni uko ariyo yaremye iyo mitima none igaha Yakobo umutima mwiza, igaha Yakobo umutima, igaha Esawu umutima mubi. Noneho uwo mwuka rero ni uw'ikinyoma. Yesu awise umwuka w'ukuri uzatwigisha ukuri kose. Noneho tukabona mu Baheburayo igice cya 12 ku murongo wa 6 Esawu bamushyira muri kategori y'abakerensi by'Imana. Ubwo uwo mwuka uvuze utyo ni uw'ikinyoma, uri kubeshyera Imana kuko yo yaratoranyije izi ko yaremanye Yakobo umutima mwiza iremana Esawu umutima mubi. Nyamara umwuka wari guhamya ko Esawu kwitwa gutyo no kwangwa n'Imana nuko Imana yabonye ko akerensa iby'Imana. Ubwo uwo mwuka ni uw'ukuri ni uw'ikinyoma. Tubona ko utangiye kugongana n'Imana noneho. François rero kugira ngo wenda tuze kujyana akanya duha abantu baduteze amatwi, ejo hari ikibazo cyabajijwe kuko ubutumwa bwiza bwo tuzabuvuga mpaka. Ejo rero hari abantu babajije ikibazo kijyanye n'abana bato, abapfa bakiri impinja, abapfa bakiri ibitambambuga, mbese abana bato gupfa kwabo. Waramwumvise? None mbere yo kugera aho ngaho ndagira ngo mbanze nkubaze cyangwa se nkwibarishe kuko nzi neza ko icyo kintu ukizi kandi n'ubundi wakivuze, ahubwo ndagira ngo birushirizeho gusobanuka cyangwa gusobanukira amatwi n'imitima y'abaduteza amatwi muri aka kanya. Yesu Kristo nk'igitambo cy'ibyaha, se ko nanone narimbaye nk'usubiza ikibazo, kandi igitambo cya Yesu Kristo turemeranya twese yuko ari igitambo cy'ibyaha. Yego. Kandi igitambo cy'abari mu isi bose. Ubu tuvuze yuko Imana itagifitanye ikibazo n'icyaha cya kamere, wenda dushingiye no kuri kiriya cyo mu baro mu gice cya 8 uhereye ku murongo wa 3 avuga ko Kristo amaze kwitambaho igitambo cy'ibyaha ngo Imana yaciriye ibyaha bya kamere w'iteka. Tuvuze ko icyaha cya kamere cyaciriweho iteka kandi cyahongerewe kuri buri muntu wese, twaba tubeshye? Oya, ni ukuri. Uko si ukuri? Ni ukuri dushingiye kuri umwanditsi w'Abaheburayo ku murongo wa 3 avuga ko uwari ukurabagirana ku bwiza bwayo akaba n'ishusho ya kamere yayo amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu by'abandi by'abari mu isi bose
aha barakubwira ngo wapi by'abari mu isi bose barazamuka aricara. Uko ni ukuri rero, ni ukuri Yesu yakuyeho icyaha cyose. Uyu munsi imbere y'Imana icyitwa icyaha gikomoka kuri Adamu cyose nta kigihari ku Mana. Ubu kwera abantu baratwumva, nta gihari kabisa. ubu abantu bari kutwumva kwera. Genda iti impungenge ko hariho abantu ubu bamaze gufata feri bashyize n'amapamba mu matwi. Oya, ntabanyagasuzuguro se. Reka ibyanditswe basohorewe. N'abanyagasuzuguro. Urumva ikintu Imana yagambiriye isi itararema igishohoje n'ukuboko kwayo ubwayo imazeho. Noneho umugani wa Pawulo hano twasomye mu byakozwe n'intumwa igice cya 17. Noneho ubwo bujiji bwose irabwirengagije, ariko ihatira abantu bose kwiyunga nayo. Bariyunga mu mirimo se, kwemeranya nayo kw'icyo yakoze gihagije kubeza imbere y'Imana. Urumva rero, none se iyo tuvuze ngo abantu ngo bihane ibyaha byabo kugira ngo bakizwe, tuba tubabwiye ngo basubire mu nda za ba nyina bavuka ari bashya se? Noneho babeho batazi ko bigeze kwiba no kusambana no kwiba ibintu byose? Kwiyunga n'Imana ni uko icyatandukanyaga Imana n'umuntu Imana ubwayo niyo yakikoreye ikuraho. Noneho rero inshingano y'umuntu ni ukwemera nyine kwiyunga n'Imana, kuko Imana yakuyeho urwo rusika, isaba abantu bose kuyihindukira bakaba umwe. Uko kutabyemera rero nicyo cyaha gihindukirira umuntu, kizamurimbuza. Abana kwiba, kwica, gusambana, ntabwo bibaho ibyo ngibyo. Ariko ubukweri ubu Mana yanjye we, ubu uko ndi kubyumva hari undi ubyumva nkanjye. Reka twizere yuko n'abatatwumvaga wenda ubu bari kutwumva. Mana yanjye, Mana dufashe kweri, ubuntu bwawe butubashishe kuvuga ibintu uko biri, hanyuma n'abumva nabo bumve nk'uko ushaka. Imana mu mugambi wayo ikuyeho icyari cyitandukanije n'abantu. Ni Imana ibikoze yonyine. Imana yonyine, nta masengesho maremare y'abantu, nta byifuzo bindi naki. Wa mugani ngo aho twari dupfuye kw'icyo kintu ho kabisa, ndamye ntashidikanye ko twari dupfuye. Nubwo wenda harimo icyo kibazo mu mitima yacu cyo kwibaza ku iherezo ryacu cyangwa se ku bihe by'iteka, nk'uko Imana ngo yadushyizemo uwo mutima kuva kera. Ariko noneho Imana ubwayo igambiriye gukemura ikibazo cyari hagati yacu nayo. Yohereje Kristo, kuko ngo muri Kristo niho Imana yari iri yiyunga n'abari mu isi, ngo ntiyabikibabaraho ibicumuro byabo. None se ubwo ni ikinyoma icyo? Mana yanjye, noneho Imana imaze kwiyunga n'abari mu isi, kandi icyayitandukanyaga n'abantu ni icyaha. None Imana itanze impongano y'icyaha. Impongano y'icyaha imaze gutangwa, igihembo cy'ibyaha kiba kivuyeho, kijya kuri Kristo Yesu. Yego, kijya kuri Kristo Yesu, wa wundi utarigeze amenya icyaha ahindutse icyaha ku bwacu, kugira ngo twebwe duhinduke gukiranuka kw'Imana. Yego. Noneho ya Mana yafashe abantu bose ikababumbira hamwe mu bugome, kugira ngo ibone uko ibababarira bose. Kristo amaze kwitambaho igitambo cy'ibyaha, Imana iravuga iti ndanyuzwe. Ikibazo cy'icyaha cyantandukanyaga n'umuntu ubu ngubu kirarangiye. Ahasigaye rero naho umuntu kugaruka. Ikiraro ndacyubatse ngiki kiduhuza n'umuntu. Ijwi ry'Imana rirahamagara, yemwe bantu. Kandi umwanditsi w'urwandiko bambe ni urwandiko cyangwa se igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, mu gice cya 4 umurongo wa 12 niwe ushimangira avuga ati, kuko nta rindi zina abari munsi y'ijuru bahawe babasha gukirizwamo uretse izina rya Yesu Kristo. Imana iretumva rero nk'uko, ariko ni Yesu nyine, ubwo nawe ni Imana nyine. Nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, uwariwe n'ubusagwe bw'inzoka wese yakubura amaso akareba iyo nzoka, uwo yarakize. Uko niko n'umwana w'umuntu azamanikwa ku giti, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iyo niyo nzira Imana yasize
yonyine. kugira ngo yubahirize uburenganzira bw'umuntu, ireke kumufata ku gakanu. Wa mugani wawe wa telefone agaje atari ko se iyo mana ko twumva ikomanga, kugira ngo uwumvise akingure cyangwa se areke. Urumva nta kibazo kikiri hagati y'umuntu n'Imana, kuko Imana ubwayo yagikemuye, yishyuye umwenda w'icyaha. Kandi ni icyaha cy'abari mu isi bose cyangwa ni icyaha aho hantu n'abari mu isi bose, n'abari mu isi bose bakomoka muri umwe, bose bakomoka ntabwo bakomoka muri babiri, bakomotse ku wacumuye ari we umwe. Noneho rero ako gakiza n'izo mbabazi zaziye urubyaro rw'uwo muntu rwose hatavuyemo n'umwe. Noneho rero umugani wa Pawulo niwe uvuga mu Bagalatiya hariya mu bice 4, akavuga ati iteka uw'umubiri ahora arwanya uw'umwuka. Kandi ni ukuri koko, ibyo ni ukuri kabisa. uw'umubiri ni umuntu udashaka kumva iryo jwi ry'Imana ngo arigendereho. Noneho we afite inzira ze kubwo kunangira k'umutima we. Noneho rero iyo abonye uw'umwuka yifitiye amahoro, ahamya Imana ko nta rubanza ruri hagati ye n'Imana, we biramurya, kuko urwo rubanza ararufite. Noneho agashaka ko uwo w'umwuka nawe aba mu mwuka umwe nawe wo kwiciraho urubanza. Noneho bagafatanya ikibazo. Yabona rero umwe aragaramye, undi ari gushishikara, bikarangira umubiri yishe umwuka. Niko bimeze. akamwica akamwivutsa, noneho agasigara yumva ni ukumwikiza, kuko aramubangamiye. uko amubonye umutima uramushinja. Noneho rero François, ikibazo tugiye kwinjiramo aricyo kibazo nyamukuru. Ndagira ngo umbwire niba ibyaha by'abari mu isi byose byaratangiwe impongano, umwenda w'icyaha warishyuwe, uyu mwana upfuye ari igitambambuga ugiye kurimbuka arazira iki? Ubwo tugiye gusubiza ikibazo cy'uyu muntu wabajije ejo. Uyu mwana ugiye kurimbuka arazira iki nyine? Arazira iki? Umwana se ntabwo ari muri abo bababariwe, batangiwe impongano. None se umwana azashinjwa kutizera kandi atarabayeho ngo yumve ubutumwa bwiza? Erega n'abazarimbuka ntibazazira ibyaha, bazazira ubwo bugome. Icyo Pawulo yavuze ngo mwabanya agasuzuguro, icyo cyitwa agasuzuguro, kumva icyo Imana yakoze kigateshwa agaciro mu bwenge bwabo, nicyo bazazira. Ntabwo bazazira icyaha cya Adamu, ibyo babyumve nk'ukuri. Ntabwo bazazira icyaha cya Adamu. None se nibyo Pawulo avuga? Ntabwo bazira ivuko rya mbere. Erega giye bashinje ko ntaravuka ubwa kabiri. Nta kibazo. Pawulo aravuze ngo mutangare murimbuke kuko nkora umurimo. Ntabwo abashinja ngo kuko Adamu yakoze icyaha mwanga kukivamo. Kuko nakoze jyewe Imana, nakoze umurimo mu gihe cyanyu, uwo mudashaka kwemera. None se urumva ikibazo ari iki? Ni icyaha cya Adamu cyangwa ni ugusuzugura icyo Imana yakoze? None se abana bazashyirwa muri kesi yo gusuzugura batarabayeho ngo bumve ngo ubutumwa bwiza nabo bakerense? Ariko ubundi umugome ni muntu ki? Umugome ni umuntu uzi ukuri, ariko agashikamiza ikinyoma ukuri. Ni ukuvuga ikinyoma kikicarira ukuri, abizi nkana. Reka tuvuge nk'aba bavoka bacu, aba banyamategeko. None se ajya kukuburanira utamubwiye ukuri kose? Si ngibyo. Ntabwo ati je miliyoni 10 narazibitse n'ubu ziri ahantu. None rero dore byagenze gutya, hari ku munsi uyu n'uyu byanyuze muri iyi diru, nuko bimeze. Akakubwira ati rero wowe nubazwa uzasubize gutya uceceke, ibindi ngewe nziburanira. Nibirangira aguhinduye umunyakuri, ariko se uwo muntu kwe abazi ko ari kubeshya, asohotse musohoka aserebura ngo ni ukuri gutwara inkukuri. Arabizi ko yicariye ikinyoma, ariko kubera ko ariko kazi yigiye kubeshya, birangira nyine umunyakinyoma ari ubaye umunyakuri.
umunyakuri bakamujugunya muri gereza. Abo banyagasuzuguriro ni uko ijwi ry'Imana ririnjira mu mutima, umuntu akaba azi 100% kukuri kw'Imana ari Yesu, niwe mpongano. Ariko noneho akagushikamiza Imana y'u Rwanda, yabasekuru utanga rw'amaboko n'ibiki n'ibiki. Urumva? Ariko arabizi ndakuvuga ntitwari nkabo. Ibyo bitekerezo twari tubifite, ariko uyu munsi impamvu tubikubita twahuranyije nuko aho tugeze uyu munsi, umugani wa Yohana ataba umwuka, nta muntu ubarondora, ariko bo barondora byose. Uyu munsi rero turabarondora, ariko aho turi ntibashobora kuhashyikira bo. None Fara, umwana wavukiye muri Arabia Saudite cyangwa se muri ibi bihugu bindi by'Abarabu, ntashaka avuke mu muryango w'abarozi. Ibyo ntibisobanura ko atacunguwe. Nyina ntazazira ko yari umurozi cyangwa se ko ari umwicanyi. Icyo kintu Imana yagikweze ku bwayo, icyo yaragikemuye yonyine. Ibona ko umuntu ari uwo gupfa ku bwa Adamu, icungura umuntu ku bwayo. Siko yavuze none se umuntu wese ko ari cyo kibazo hose. Kereka niba Adamu yarakomotseho kuri bamwe, noneho Abeli nawe agakomokaho abandi. Noneho tuvuge tuti noneho Abeli akomotsweho abakiranutsi, ariko abakomoka kuri Adamu ni abanyabyaha. Ariko niba bose bakomoka kuri umwe, ubwo ni ukuvuga ngo Imana ijya gupfira abantu, n'ubundi yapfiriye abakomoka kuri uwo bose. Urumva? Ubwo bwenge rero bw'ingirwa bwenge, reka mbwite ubwenge bw'abadayimoni, bushaka kuzana ibintu byo kuvuga ngo uruhinja. None se Adamu Yesu yapfiriye iki kweri? Niko ari cyo kibazo nanjye nibaza. Kandi ibi bintu rero François, ndakubwiza ukuri, abantu babyemera, abantu babyizera, abantu babiri inyuma, abantu babishyigikiye, ntabwo bagira umubare. Ndakubwiza ukuri. Ambwira ukuntu ngo uruhinja, ngo ureba akampa urugero ubwo twasanze anabyaye, ngo nturebe aka gahinja kanjye, ngo ubu Yesu aje kagomba kurimbuka. Ngo kana akadayimoni, ngo ni akadayimoni, ni iki n'iki. Sinigeze musubiza, ubwo nabonaga yigize umumenyi cyane w'ibyanditswe byinshi, ndamwihora turinda dutaha. Ariko ndibaza, uyazi icyo Yesu yapfiriye? Ahubwo se kweri ibyaha bya kamere Imana ubwayo ibiciraho iteka. None yongeye kugarura iti ibyaha bya kamere mu rubanza. Ndabizi se, ahubwo icyo gihe kinanyereka ko batazi n'inkomoko yo kurimbuka k'umuntu. Sisa, niba ukitiranya ibyaha bya kamere no kurimbuka k'umuntu, ufite ikibazo gikomeye cyane, gikomeye kabisa. Abantu barazira kutimera, kutizera, kuba abatangabuhamya b'iby'Imana yakoze. Ntabwo bazira ibyo Adamu yakoze. Icyo Adamu yakoze, icyo Imana niyo yadirinze nacyo. Bo rero reka bantu b'Imana muduteze amatwi kandi mutemera ibyo tuvuga, reka tupfe kubinginga basi kw'iri jambo tuvuga tuti nimugerageze kongera gukora ubushakashatsi, murebe wenda aho ibintu bitandukanira. Kuko hari imvugo zo mu isezerano rya kera abantu bitwaza, nubwo byasubiwemo mu isezerano rishya, ngo ntawe ushaka Imana n'umwe, ngo bose barayobye. N'iki ukomoka kuri Adamu wese, kuva mu bworo bw'ikirenge kugeza mu gihorihori yaranduye. N'iki bese bafite ibyanditswe kabisa, kandi turabyumva biranditswe nyine gutyo. Ariko noneho mugerageze gukora ubushakashatsi namwe, murebe ese mbere ya Yesu Kristo na nyuma ya Yesu Kristo ntacyo mubonamo. Ntabwo bazi ubwo bwami bwombi. Ntabyo bazi, kuko bafata ubwami bwa mbere yo gupfa kwa Yesu bakabivanga na nyuma yo kuzuka kwa Yesu. Ntabwo babyumva rero, bigasa nkaho ntawe ukiranuka n'umwe, bigasa nkaho uyu munsi iryo jambo rigifite agaciro nyuma y'uko Yesu azutse. Tekereza ubwo si bwo butumwa ni bwoko ki? Ubwo ni Mana yanjye. Noneho rero uwo mwuka uva ku Mana ngo dufatanye na kamere y'Imana,
none ntawe ukiranuka n'umwe ntawe uzi Imana n'umwe ebona reka twakira abantu ndabona umuntu yaje halo oui halo mwaramutse neza mwaramutse turabashimiye cyane ku kiganiro cyanyu yego ni wa wundi wari wabajije ikibazo ni Fabien wari warabajije ikibazo cyerekeranye n'abana bakiri bato urakoze cyane Fabien kuba ubaye n'uwa mbere mwakoze kunsubiza kubera yuko nari nagize ikibazo cyane nahuye n'umudivantiste ari kumbwira ati umwana azajya azira icyaha cyase ati ubwo nukiranuka umwana wawe uba umucunguye yo disi ariko akandi kabazo ndi kwibaza nk'abantu wenda urabizi mu rusengero habonemo abantu bameze nk'inka victime cyangwa se abantu baba batazi icyo bakora batazi aho bajya n'aho bava abo ngabo batigeze bamenya ukuri bazahanwa gute nabo bamwe nita inzirakarengane bamwe bita inzirakarengane sawa murakoze urabona bari mu bayisilamu bari mu bakirisitu nanjye ibyo muvuga hari ibyo navumbuye ko twemeranyaho nanjye ubwanjye nari narabonye mbere mbitekerezaho yego disi urakoze cyane Fabien aravuga ati none aba nita inzirakarengane bo izabo bizagenda bite kuko urumva Imana yishyuriye bose igihembo cy'ibyaha cyo cyatangiwe bose incungu bose baracunguwe ariko noneho hasigara kondisiyo imwe iyo kondisiyo niyo kugira ngo umuntu niyumva ubwo butumwa bwiza bw'icyo Imana yakoze nabwizera ahabwa ubugingo buhoraho iyo niyo kondisiyo yasigaye ari nacyo cyaha kimwe gusa kizarimbuza abantu kutizera ari nabwo bugome none aravuga ati aba bantu bo batigeze bumva ubwo butumwa bwiza ariko bakaba barapfuye batabwumvise aba bantu urubanza rwabo ruzagenda rute Bibiliya ni nziza yego kuko igenda itanga ubuhamya noneho dushobora kuvuga tuti none ko muvuze ko kwizera guhuzanwa no kumva nakire n'uyu usubirize rimwe mwakire halo mwaramutse nanjye ndabashimiye cyane urakoze ikiganiro cyanyu rwose gityaza ubwenge abantu bakurushaho kugenda basobanukirwa ariko hari nanjye nifuza kumenya aho ngaho yego nubwo wenda uvuze kumenya kandi akoresheje kwemera cyane no kwizera ariko ntabwo nigeze numva muvuga ku kintu cyitwa kumenya ndakumva cyane yego ndabumva yego natwe turakumva we vuga tu vuga turakumva ndashaka kuvuga yego ikintu cyitwa kumenya mwavuze kwizera muvuga kwihana muvuga kwemera ese kumenya byo ntacyo ushobora gufasha umuntu mu gusabana n'Imana cyangwa se mu guhura n'Imana urinde urahagana he kwanza nitwa Emmanuel Petit yego ukaba urahagana he i Remera niho ndi kuko hari ijambo Kristo yavuze cyangwa se amwe mu magambo biteye Yesu avuga ngo bazamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura urakoze cyane kumenya ko ntacyo mujya mubitubwiraho kandi umuntu nta kindi gituma amenya umuntu amenyesha ubwenge nibwo buha umuntu kumenya kandi ubwenge baba yarabuhawe n'Imana ngo bukoreshwe n'amagambo avuga ko umuntu nabura ubwenge Imana izamuza kandi kumenya gutangwa n'ubwenge umuntu akabaturwa no kumenya kandi batubwira yuko ngo iby'Imana ngo batabijyana mu ubwenge ugasanga aho hantu barahatije bagahita basa nkaho bahagaritse gutekereza ko umuntu kumenya bikaba bitakiriho ahubwo umuntu akabaturwa no kwemera nkaho yakabatuwe no kumenya reka mvuge no ku kintu cyitwa kamere mwavuze icyo kintu cyitwa kamere mwavuze mu kamisinaho cyane ariko nkumva ntari kugishyikira neza ndagira ngo ngire icyo nsa nk'ugisobanuro gakeya muze kumfasha muhereye wenda ku byo navuze ko mbyiyumvisha habagaho
umuco n'inshingano. Umuco n'inshingano kimwe cyabaga kigize ikindi. Impamvu uri kuvuga ngo habagaho ubu hari amagambo menshi akunda gukoreshwa ko nta muco ukiriho, cyangwa se ngo umuco wacitse, ngo basigaye ngo bagendera ngo mu muco w'ahandi. Noneho umuco n'inshingano kimwe kiba kigize ikindi, n'ubwenge no gutekereza, sinzi uko umuntu abitandukanya. Noneho bihita bisimburwa n'ikintu cyitwa doctrine n'amategeko, cyangwa se amahame n'amategeko. Noneho abahanga bo baravuze ngo kugira ngo umuntu asingire ubumana nuko kubanza kwica kamere. Hello? Yego, turakumva cyane, vuga. Ngo kamere igomba kubanza gupfa, kandi kamere cyangwa se umuco niwo kamere. Umuco ni natuye wuriwe. Umuco ni kamere. None baravuga ngo kamere ngo ni ikibi, ngo kandi ikibi ni satani, ngo ni ikibi, ngo kandi ikibi ngo ni satani. Ngo umuco ni kamere, ngo kandi kamere ni ikibi, ngo kandi ikibi ngo ni satani. Sinzi niba turi kujyana neza aho ngaho. Cyane. Baratubwiye ngo umuco ni kamere, ngo kandi kamere ni ikibi, ngo kandi ikibi ngo ni satani. Ngo kugira ngo umuntu asingire ubumana rero, ngo nuko agomba kubanza kwica kamere. Kamere igapfa, kamere yamara gupfa akabona gusingira ubumana, kuko kamere ari ikibi kandi ikibi ari satani. Kandi tumaze kubona neza yuko umuco ariwo kamere natuye wuriwe. Ubundi nta muntu umenya umuco, ahubwo umuntu agira umuco, kuko umuco ni kamere. Icyo uko umuntu agenda akura, kamere igenda imukuramo yaguka, ukagomba kuba. None muvandi, reka nkubaze gato, umuco n'umwe ku bantu bose? Umuco n'umwe? Umuco n'umwe? Umuco ntabwo ari umwe. Ntabwo ari umwe. Kubera icyo atari umwe? Umuco ni ukumenya, kuko kumenya ntabwo abantu banganya kumenya. None se kumenya biva he? Kumenya kuva he? Kumenya kuva he? Kumenya ni kamere nyine, kuko umuco uko wubakitse, umuco ukubiyemo ibintu byose bigize umuntu. Ushobora no gusangamo gutekereza. None se abantu harimo no kwibwira. Abantu bose ni bamwe? Abantu bose? Inyoko muntu ni imwe? Inyoko muntu ni imwe. Ni imwe? Yego. None ubwo na kamere ni imwe, bambe n'umuco ni umwe rero. Umuco urabona ko umuco ukumenya, kuko kamere ni imwe, inyoko muntu ni imwe. Ariko imiremekere cyangwa se kwaguka ko kumenya ntabwo kungana. Kubera iki kutangana kandi bose ari bamwe? Kubera iki kutangana kandi bose ari bamwe? Mu mahitamo y'umuntu Imana yamuhaye. Ahitamo iki? Kwibwira k'umuntu. Kwibwira k'umuntu se si kumwe? Siyo kamere nyine? Kwibwira k'umuntu cyangwa se ayo mahitamo ahabwa no kwibwira, cyangwa se kwibwira ahabwa n'amahitamo, usanga birutana bitewe n'amahitamo. Kuko urabona nimba wowe uri mu murongo mwiza, cyangwa se wenda ushobora kuba wagerageza kwirinda ikibi, ntago undi we ari buze kubishyikira bitewe n'amahitamo yiwe, ariho haje kwakuguma nyine mwavuze. Icyo kibi wirinda kiva he? Kiba giturutse he? Biturutse ku kwibwira wowe. Ku kwibwira? Kwibwira iki? Ni ukuvuga ufite kwibwira uhabwa no kumenya. Kwibwira uhabwa no kumenya? No kumenya, ariko ntabwo ari ukwibwira uhabwa no kwemera cyangwa no kwizera. Kumenya guturuka ku bwenge. Yego. Mu gihe uyu munsi batubwira yuko tutagomba kujyana ubwenge mu by'Imana, ari nayo mpamvu umuntu uzasanga ari umudiyakoni, ari n'umuruzi, akadiyakona akanaroga byose akabikora. Ugasanga umuntu n'umuririmbyi aranasamura byose akabikora, ariko kuko cyari gatozi ngo nibari kurukungu rukore n'amasaka. Ugasanga umuntu ni umupasiri kandi ari n'umuhehesi, akabikora byose, agapasira akanahehesa. Kuko iby'Imana bitajyanwa mu ubwenge, we ntabwo yigeze abatungwa no kumenya, ahubwo batuwe no kwemera. Uko kwemera, iyo urebye neza usanga aho ngaho harimo ikintu. Ariko noneho umunyemerere gake nakomeza kugira ngo uze kubona uburyo mumufasha. Reka nkwereke ikintu cyitwa umutimanama aho ngaho. Umutimanama, reka nkwereke aho uturuka. Umuco niwo soko y'umutimanama. Umuntu udafite umuco ntabwo yagira umutimanama. Kandi numara kwica cya kindi bise kamere, uraba wishe umuco. Ariko uri kuvuga umuco nyarwanda? Uri kuvuga umuco nyarwanda cyangwa uri kuvuga umuco w'abantu bose?
umuco w'abantu bose umuntu burya nta muntu n'umwe utagira umuco ahubwo umuco bawushimbuje bya bindi bita amahame amahame n'amategeko byasimbuye ikintu cyitwa umuco ariko muvande ureke kutuvanga wese ubu ngubu aba afite umuco wo gutingana urabyemera uyu ntabwo ari umuco sivupe no aho ngo ntabwo ari umuco nshuti umva da izo ni ingeso zimwe ziri mu mahitamo y'umuntu none se umuco ibyo ni ingeso oya ahubwo wowe wizita ingeso wewe urazita ingeso kuko udahuje nabo umuco ibyo byumve neza icyo wita ingeso cyangwa kibi biraterwa n'uko udahuje nabo umuco ibyo bintu rero wowe ushaka kubyita ngo ingeso uri iwabo bakugwa nabi cyane wewe oya reka muhe urugero rwa hafi hano mu Rwanda wowe reka ngo wishyiramo inyurabwenge yawe nk'umunyarwanda nayo reka tuyishyiremo kera baravuga ngo abagore bose ni ab'umwami aho umwami yinjiye niba bengutse umugore wawe arinjira iwawe amusambanye agende sinzi n'uwo bavuze ngo yinjiye ngo yabonye umwami yihisha munsi y'igitanda umwami araza amusambanyiriza umugabo ari munsi y'igitanda ibyo bintu urabyemera nanjye reka mbabaze kuko ubyise gusambana hari gusambana kwiza kubaho ngaho rero wowe uravuze ngo akaza agasambanya umugore iyo ni ingeso nyine ni ingeso ntabwo byari mu muco ntiwari umuco se umuco ntabwo ari umuco umuco ni kamere uwuriwe none se umwami ntiyari uwuriwe yari ari we nyine umwami yari umwami kuko nicyo yari cyo yari afite uburenganzira rero bwo kuryamana n'abagore bose mu gihugu aharaye none se kuki ushaka kubyita ubu ngubu ubwo urabikirisituye ubyise kuryama n'abagore bose kandi bavuze ko ari ugusambana n'abagore bose byumvikana ko nimba yarangije niba ubikirisituye ukabyita kuryamana nabo urabikirisituye nyine ubwo urabibatije ubundi ariko byari byiza icyo gihe reka ubukiriza noneho gukazanura nabyo ntabyo uzi gukazanura ntabwo byari mu muco w'abanyarwanda none se ubwo nta muco shyira mu nyurabwenge utandukanye ikintu cyitwa kamere kohera cyitwa umuco kohera umukobwa bateye inda adafite umugabo bakamuta mu ishyamba akaribwa n'inyamaswa uwo si umuco ntabwo ari umuco ntabwo mwumvise neza aboherwaga abakobwa batwaraga inda bimwe bita ikinyandaro bakabohera ntabwo wari umuco ibyo ngibyo nabyita umuco nawe none se kuki utabikora uyu munsi ibyo nabyita umuco niyo mpamvu nabyita umuco sasa garukiriza aho ngaho ko iminota iradushiranye yego ikibazo cyawe twacyumvise reka duhe amahirwe n'abandi nka bangahe hanyuma tubone icyo tuvuga natwe dusoza mana yanjye ariko rero fara ubutaha iki kintu tuzakigarukaho iki kintu cy'umuco kabisa tuzakiva imuzi ubu buyobe nabwo busobanuke bujye ahagaragara yewe nayobewe niba ari n'umukristo reka nta bukristo kristo se we ni uwa gakondo bwenge wa gakondo ariko nawe atazi iyi gakondo nawe ntabwo agomba kuba atayizi ariko azatega amatwi ubutaha iki kintu kabisa tuzakigarukaho wenda reka duhe amahirwe uyu nguyu nawe mbere yuko tugira icyo tuvuga halo mwaramutse neza Aimable uri Ndera umuco uwo mugabo ashatse kuvuga yego ni umuco umuntu yaremanywe bwa mbere umuco umuntu yaremanywe bwa mbere uwo Imana yamwubatsemo ukaba ari uwuhe umuco mwiza urumva ko umuntu yafashe imico nyuma yo gucumura ariko mbere yaremwa mu muco uwuhe umuco wo kwambara ubusa uwo yahawe muri Edeni uwo kwambara ubusa tuvuge yashoboye kwambara ubusa ko ntabwo yari yambaye ubusa nyuma yo guta umuco mbere yari yambaye iki wewe uwo muco wawukuye tubwire kuko twebwe iyo dusomye ibya Adamu twumva ko icyo yaremanywe ari ubusa gusa yari yambaye ubusa noneho tubwire ngo yari yararemanywe umuco w'abanyarwanda cyangwa w'abarundi ubu dusobanura uwo muco niba warawusomye cyangwa ari ibitekerezo byawe umuco w'umunyarwanda cyangwa w'umufaransa cyangwa w'umwongereza
ibyo ni ibintu byabayeho nyuma y'uko ibihugu bigabanyije imico igatandukana. noneho uwo umuntu yaremanywe ni uwuhe? umuco w'ubumuntu ubu ngubu nawe ubwawe ufite ari nawe uri kukuvugisha. none se wowe uramenya umuco wa Adamu wakoze icyaha wari uhari atarakora icyaha ngo umenye umuco yari afite? ndi kukubaza, twebwe twisanze turi abantu nyuma y'uko Adamu akoze icyaha, tuvukira mu cyaha rero twavukiyemo n'uw'icyaha. uwo muco wowe ushaka kuvuga Adamu yari afite atarakora icyaha ni uwuhe kutawuzi? wowe ubwiwe n'iki? ubwiwe n'iki? ukuye shushanya ute? ngomba kumenya kuko navutse kuri we. wavutse kuri we kandi yarahindanye, yarataye umuco. none se niba yataye umuco, uwo muvuga wamupfiriye umuco akawugarura muri we, ntabwo mubyemera? uramwizera? ariko twe twavuze umucyo, ntabwo twavuze umuco. mutaza kuvanga ibintu hano. muri kumva? twavuze ko hari uwaje ari umucyo w'isi. mwebwe muri kuzana iby'umuco. noneho tubwira ukuntu ushobora kuba waravukiye mu Rwanda ukamenya imibereho y'abarundi kandi waravukiye hano. uriya muco yamurikiye isi niwo muco Adamu yari afite akiri mu Rwanda. uri kuvanga umuco n'umucyo. tubwira aho wabisomye basi tuhasome twumve. reka ndebe mu gitabo. sawa. Fara komeza fata ijambo genda. nyaboneka mutwihangane Yesu we, uyu muntu se we kandi alo mwaramutse. ni Farafwa Ikiwagabaga. yego Fara. ntabwo mvuga byinshi munyihanganire. yego. anagira ngo mvuge gato cyane kuri ibyo by'umuco aba bagabo bari barimo. mu kinyarwanda duca umugani bagahuga umuco akanda umuco. agahuga umuco akanda umuco. agahuga umuco akanda umuco. uri umunyarwanda kabisa. ni umuco w'abanyarwanda si w'abarundi. reka da. ni nawo w'abafaransa. uriya wa mbere icyo yitaga ngo ingeso agashaka gutandukanya ingeso n'umuco. ingeso iyo itinze ikahinduka akarande ku muntu ihinduka umuco. itinze ingeso ni ikintu kibi, nta ngeso nziza ibaho. ingeso mbi iyo itinze ihinduka umuco kuri abo bantu. biriya mwamuhayeho ingero ngo icyari ukuhira abakobwa batwaye inda z'indaro, ngo abagore bose ni ab'umwami, inka zose ni iz'umwami. biriya byari umuco. ahubwo banamenye yuko umuco nawo uhinduka. kubera icyo uhinduka ni cya kintu cyatinze cyari kibi, cyari ingeso mbi, cyatinze kigahinduka umuco. ni wa muco waje guhindukamo ikindi kintu, nawe uragenda urasibangamira, ibagirana, usimburwa n'ikindi. niyo mpamvu umuco uhinduka. kuba inka zo zitakiri iz'umwami cyangwa abagore batakiri ab'umwami ni uko nta bami tukigira. yego. ibyo byaribagiranye, ntabwo bikiri umuco wacu. twafashe ibindi byasimbuye ibyo ngibyo. murakoze, reka mbasubire ijambo mukomeze umusozi w'iminota yarangiye. Imana iguha umugisha. nta wundi turi bwakire mutwihanganire ntihagire wongera gutelefona. reka tuvuge ijambo rya nyuma dusoza. urakoze. yego ikibazo murakoze cyane. sana bien. abana bazi narakoze no umugabo kuko ni ukuri. umuco ni ikintu kigenda gikura, noneho mugasigara mureba bya bindi mwahozemo mu muco wa kera, ugasanga cyari ikizira. ibyo mugezeho nabyo bihwanye n'ubwenge bw'ab'icyo gihe. hari abandi bazaza mu myaka magana nabo bazasanga twab'uyu munsi twari mu kintu gipfuye. ubwo rero umuco si ikintu kimeze nk'ikidendezi kiraho. ni ibintu bigenda bihindagurika bitewe na kamere z'abantu n'ibyifuzo n'amarari, bakagenda bubaka ikintu kugeza igihe cyemerewe n'abantu bose. yego. ibyo rero ntibyakomotse ku Mana rwose. kandi nimuzajya mutubaza ntimukatuvange muzana imico. hano nta mico tuba twavuze. twavuze Yesu, tuvuga ubutumwa bwiza. yego. ibyo mico rero mujye muyibaza abigisha imico. yego. bafite ubwo bwenge bwo gusobanura imico. ariko bayibasobanurira barorera. uri umunyarwanda kandi uri umuntu, uzahora uhindagurika iteka ryose.
twebwe rero turababwira ubutumwa bwa Yesu kandi cyazima. Uyu tubaza iby'imico Yesu yamaze kumwumva. Yumvise ko yapfuye akazuka kubw'ibyaha byacu. Yego. Ubwo rero ku cyumweru gitaha kabisa muzabe muri tayari mufite impapuro, ntimukatubaze ibintu tutavuze. Turabinginze. Tuzaba turi kumwe na gadahanga. Dusobanure neza ibi bintu byose mugenda muzanaho mubitoragura mu nyigisho z'abantu ziri hano hanze. Ubwo rero ndabashimiye cyane kuba mwabanye natwe, kandi rwose tubahaye n'ikaze ku muntu wese wakwifuza kubana natwe mu materaniro yacu ku cyumweru. Duteranira hariya kwa Ndamage, uhageze ukaduhamagara twahita tukurangira ukatugeraho. Tuba turi mu buryohe, turi mu buntu bw'Imana, turushaho kumva icyo Imana yakoreye muri Yesu Kristo ku bwacu kugira ngo tuzabane nayo ibihe bidashira. Imana iduhane umugisha rero. Urakoze cyane François. Ariko kandi mu minota nk'itatu cyangwa 4 wenda yewe n'itanu dushobora kugira icyo tuvuga. Gerageza kugira akantu uvuga dusoza kugira ngo nanjye wenda mu minota 1 cyangwa 2 nanjye nze kugira icyo mvuga. Yewe icyo mvuga ndafata Timoteyo wa 2 igice cya mbere ku murongo wa 8 ngeze ku wa 11 wenda. Haravuga ngo nuko ntitukagira isoni zo guhamya umwami wacu cyangwa izanjye imboheye, ahubwo ufatanye nanjye kurenganyirizwa ubutumwa bwiza ufashijwe n'imbaraga z'Imana. Yadukijije ikaduhamagara guhamagara kwera, itabitewe n'imirimo yacu, ahubwo ibitewe n'uko yabigambiriye ubwayo no kubw'ubuntu bwayo twaherewe muri Kristo Yesu uhereye kera kose, ariko none bukaba bwarerekanywe no kuboneka k'umukiza wacu Kristo Yesu wahinduye urupfu ubusa akerekanisha ubugingo no kudapfa ubutumwa bwiza. Ubwo butumwa nibwo nashyiriweho kuba umubwiriza wabwo n'intumwa n'umwigisha w'abanyamahanga. Rero jewe pasiteri mbwiye abantu kuri nuko niba uyu munsi natwe tuvuga gutya, suko kamere zacu zidafite ibyo zirarikira bibi, nuko tutabura ibyo dukirana nabyo mu mibereho yacu ya buri munsi. Ariko ukuri guhari nuko uyu nguyu tubereyeho guhamya ngo yerekanishije ubugingo nako yahinduye urupfu ubusa, noneho ngo yerekanisha ubugingo no kudapfa ngo ubutumwa bwiza. Urumva rero niba twarabohotse ku rupfu rw'iteka tukaba twarakiranutse ku rubanza rw'icyaha, nuko twumvise ubutumwa bwiza. Uwo mutima uri mu butumwa bwiza ufite ubugingo no kudapfa muri bwo niyo mpumeko twe dufite. Ni nacyo duhamagarira abantu kugira ngo bumve, nibamara kumva biyunge n'iyo Mana, hanyuma babeho mu mudendezo n'umutima utabacira urubanza. Naho abakiri rero mu mico ebana ni muhanyanyaze kabisa. Icyo nzi cyo nkubwije ukuri kutanyuzwe nawe, niyo mpamvu uhora urwana no gushaka kubyiyumvisha kugeza igihe utsindiye uwo mutima ugushinja, ariko ntibizashoboka kugeza aho uzavira muri uyu mubiri. Urakoze cyane François. Nanjye wenda kugira ngo ntasiga wa muntu wabajije ikibazo cye mu rungabangabo, sinibuka izina rye, ariko yavuze ati bamwe ujya wita inzirakarengane, ati bo urubanza rwabo bite bizagenda bite. Ni ukuvuga ngo hari abantu batigeze bumva ubutumwa bwiza, abantu kubw'impamvu runaka ntabwo bumvise ubutumwa bwiza. Usibye ko wenda nshobora kuba navuga ko kuba batarumvise ubutumwa bwiza, rwose abantu bantelefona kw'iyi telefone barampemukira cyane. Iyi telefone yanjye ntabwo ihamagarwa, ari Tigo ari Airtel ntabwo ihamagarwa turi hano muri studio. Rwose banyihanganire, bareke kongera guhamagaza Tigo cyangwa Airtel.
nta n'impamvu yo guhamagara ariko telefone y'umuntu uzi ngo ari muri studio ari kuvuga ubu ndi kuyifatiraho amajwi bahamagara bikikupa amajwi ntabakigiyeho rero navugaga nti aba nita inzirakarengane ni abantu rwose badafite ubugome muri bo n'ibyo bakoze byose batabikoreshejwe n'ubugome ahubwo ni uko batumvise ntibamenye wa mugani w'abandi bavugaga ibyo kumenya abo rero ntabwo nirirwa nishyira mu mwanya w'Imana ngo ntangire kuvuga ngo urubanza ruzagenda gutya na gutya n'iki icyo nzi Bibiliya ivuga ni uko buri muntu wese azahabwa ibihwanye n'ibyo yakoze. Ingororano y'Imana ni ingororano itunganye, iboneye, ikiranuka. Ntabwo Imana izigera isaba umuntu ikitamuhaye, mbese Imana niyo izabayo. Ashobora kuba atarumvise kubw'impamvu runaka, atari uko bitaraturutse ku kwinangira k'umutima, kuko uwinangira n'ubundi n'uwumvise, nyamara w'ibyo yumvise wenda ntibitajyanye n'ubutumwa bwiza. Niba utarumvise ubutumwa bwiza rero, ibyo ngibyo rwose ni iby'Imana izi ibiri mu mutima. Izacira umuntu wese urubanza ishingiye ku cyo yakoze muri we. Aho ngaho niho numva nagarukira. Iminota iradushiranye, ndagira ngo nanjye nongere mbararika bantu mushaka gusobanukirwa neza ubutumwa bwiza cyangwa se ijambo ry'Imana, mufite ibibazo bitandukanye. Hariya kwa Ndamagi muri etaje ya 2, buri mugoroba saa 11:15 tuba dufite amateraniro hariya. Nta kindi kiduhuza uretse ijambo ry'Imana. Ni ukugira ngo umuntu wese ushaka kumva, ushaka gusobanukirwa, aze tuganire nawe. Kandi nkuko mubizi nyine kwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva gaheshwa n'ijambo rya Kristo. Imana mu ijuru bagire neza. Rero ubu ngubu turatandukanye, ariko kwa gatandatu nanone saa 12 no ku cyumweru saa 12 tuzaba turi kumwe. Imana bagire neza rero ngaho. Bye bye bye. Tell you now the time I can show you the place where the Lord saved me, where the Lord saved me by His wonderful grace. By His wonderful grace, Lord, I cannot tell you how.